Umuntu yabyutse ajya guhinga acukura imiyoboro akorera amafaranga. None bigeze mu masaha yo kwishyurwa, rwiyemezamirimo yarishyuwe, madamu Muhumuza uyobora Wasake nawe yicaye mu biro bye, umuvunyi arandikiwe, rubanda rurasiragira. None se ubwo wagira amahirwe yakamirwa n'amaboko cyangwa ugira ibyago ahubwo akamira inda z'abandi? Rwiyemezamirimo iyo yambuye abakoreye Nyabihu, Gakenke, Burera bya bice twavuze, aho ngaho bakamushyira kuri blacklist cyangwa kuri lisiti y'abatazongera guhabwa isoko, asigara akora Kirehe, ukagira ngo Repubulika nize. Ubwo Muhumuza abazirikishije iki? Ubucaca. Reka tubahe ikaze nshuti bakunzi b'ikiganiro cyacu ku Karubanda. Sa, umerewe ute? Ndi documente. Vurema, meze neza. Ubu nabwira ikintu nawe anifite fagiti. Oya, urabona aho gahunda ukuntu imeze? Muri tayari se? Ubu turamanutse twikojeje he? Ku mazi. Ku mazi. Hehe? Ku mazi. Birinde kujya mu mazi. Hari umuntu. Umureba dufite dokima turi ku mazi. Ngayo nguko rero. Nshuti bakunzi turabashimira sa mu ijoro rya none. Nyuma yaho Mventure w'idekaraye ko yeruye intambara. Gusa mu bwibuka karimbo ka nta mukunzi. Intambara irasenya ni ubaka. Cyane. Harimo akantu yajya nkashyiramo kari akantu ntabwo kabaga ari sawa. Koroneli wihishiyo. Ibahora bagusaba gutaha kwituzenu. Ujyana na ka kantu agira gusa. Uzabonana. Nabona. Asewe urabona iyo batanye ibi byuma mba ntaririmba muri do Kigali. Abantu muri Kigali ndabaramutsage babumva ntari ku manota. Tuzabazana hano tujye mu mirya. Ese ubu nta bantu bari tayari nko ku munsi nko muri iyi minsi. Mu minsi yahariwe intwari bazi gucuranga bakaza bakaturima inimo nziza za zindi za rujindiri. Bishobora kuboneka. Intwari zatabaye. Abanzinzi barabizi. Oya ndashaka umuntu waza hano akayaducurangira bene iyi ngiyi bayita bati iyi ngiyi yamuzehe sentore. Sentore? Iyi se ya Sofia? Niyo ariko se nyabu mumbwire Sofia nzayisenga ko mushaka. Atirimbira umugore sha. Ukuntu umugore ari intwari. Uwo ni we nshaka. Wawundi bagize gutya. Bagize ntuza se bakagira. Ndabagane ndagira. Wewe noneho tuzaririmba gata. Aho bashyira ndabagashyiremo gata. Aho kuzi kuba nta minisitiri w'umugore wari ku rwego nka ruya minisitiri w'intebe wa mbere. Sarutori bwagera. Minisitiri w'intebe wa mbere w'umugore kandi agafata icyemezo kiruta cy'abagabo benshi ariko simbabeshya nubwo akiziba simbabeshya abagabo baba bari hariya hari umuntu ureba ukavuga uti burya ubutwari ntibushingiye ku gitsina bushingiyeho abantu baba bari ku rutonde kandi mba mbona ahubwo batazanapfa basomye icyapa cy'aho urutonde ruri urabona hari umuntu uraho wamara ukabona atazasoma n'icyapa cyerekera aho urutonde rw'intwari ruri byarabona abonye bari mu nzira bagiye ariko barayoba niba n'uwo wari inzira hari abatagira aho bajya bajyayo ariko ahantu baje bari kwisanga niho bari ngombwa kubona viza si ngombwa kubona viza rwose wikozayo si ngombwa kujya kuri za mbuga bakagutekera imitwe tuma bano ariko umwihariko wacu nuko wishyura 50% ku ijana nk'avance andi 50% ku ijana asigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho none se kabaza yatuma bano maze ugende ubwire tsiyeriti nabatumye noneho uzambwire ngo nabo bateka umutwe bate se batumye ariko nciye mu mujyi hari ikigo kimwe kirimo kwamamaza nabirebye ndeba kuko urabona abantu bakennye nitwe dukina betting bino bya megafone mu mujyi gutyo hari ahantu hari ibikorwa birimo ibintu bifite nka tombora n'ibindi abantu ni benshi bateye amatente kandi hari ikintu bibagiwe abantu tutishoboye nitwe benshi bakora iki b'abanyantege nitwe duhohoterwa tujya gutombora n'uwazunguza ngo uzareberana amanuro bagasanga wa wundi nyine w'umunyantege ibiciro bakabikambakambira genda shaka kumenya umuntu ukubwira ngo shyiramo 500 uratombora n'uwakubwiye ngo mpa miliyoni nyenza n'imodoka umutekamutwe ninde niba n'uw'imodoka wamuhaye amafaranga atinda kuza ahubwo nibe nawe kandi ushobora kubera ko yakwambuye ahubwo nibe nawe areba bamwe bafite nka Tom Trans bayibaga uwabasha kugura imodoka noneho yamara no kumwiba nibura yanakwambuka akaba yanamuhaye n'umunyenga ubu kampani zirimo kwamamaza ibintu byitwa tombora umuntu akagura agatanga 10,000 ngo arashaka gutombora iyo adatomboye aregande amategeko n'amabwiriza ngo birakurikizwa urabona akankwereke rero burya muri iyi si nta kintu wigize ntagirirwa urankwereke muri iyi si nta kintu kibi kibaho ibintu byose dufite burya ni byiza ibikorwa dukora byose ubundi ni byiza keretse
uzira kubikora udahagarikiwe. Nse nimo ndavuga urumwe. Udahagarikiwe. Yego, musubiremo. Even the process is over. None se kankubwire. Uyu muntu araje aratomboye abantu baragurishije, sibyo? Amafaranga yabo arashize bajya muri tombora ntiyagira icyo tombora. Barangije uwo ntacyo bamurega. Uwazanye ibiryabarezi ibyo twise ibiryabarezi muramurega ko yagomesheje abaturage mugategeka naho bibera. Murabyambuye. Kandi we nta nahamagara. Mubyambuye abantu murabifashe murabitwaye. Ubu byose birabitse. Umuntu yashoye amafaranga ye arapakira araza arasora amajerwa mubika umusoro. Ikintu kimaze kugera ku isoko. Kandi ubikirwa igihe tamu runaka. Mumufatiramo hagati murabibika. Amasezerano atararangiye. Murangije mufata ibintu murabibitse. None se kambabaza. Niba mu gusuzuma kwanyu mwarasanze ku isoko ryanyu mudakeneyeho ibyo mwise ibiryabarezi cyangwa imikino y'amahirwe. Bitaniye he n'ibya MTN abantu bakora mu kinuzo ngo barayora amafaranga. Itandukaniro riba ririhe. Byose no gukina n'imyumvire y'abantu. Niyo mpamvu nkubwira ngo nta cyaha kibaho. Keretse. Iyo wagikoze nta muntu uguhagarikiye. Ah, iyo mvugo tuzayandika. Urayandika ese mumugiraho umwandika. Imvugo z'abahanga. Icyo ni kimwe. Ejo ndikoresha ndashaka kubabwira inkuru maze iminsi mpuza ariko ndahugutse. Uhari ukuntu abantu babazi ngo ntabwo inkuru zibera muri Repubulika ntizimenye. Oya tugarutse hano. Mutera agasambi n'agakeka. Ariko bari abantu bujuje 180 n'impamo ya Mungu. Abantu babagabo. Ukwiye icyo kunywa pe. Nk'ubu ngubu bageze nko kuri 14 z'ukwa kabiri. Barujuje agasambare. Twazahiga kandi karawundi tukakaba karaga. Ese ubundi uwo? Ni ukuvuga ngo turabura 20. Ubwo ni 19 na. Kuko abandi bamaze kurengaho. Nibyo. Noneho ari umunzi ngo inkuru zino sinkizimenye. Abantu bose bazi rero ngo nziranye n'aba jenerali b'inyeshyamba gusa. Abantu babazi ngo mpamagara bwana. Muvugizi. None suzuranyize na bakadogo. Oya ngarutse ku kibuga. Ku kibuga? Gusaba gushyira mu bikorwa ibiteganywa n'itegeko. Uya arasaba iki? Uyu nta buzi cyakora. Urabona nyogokuru yaburaga icyakora kantu. Umwana wagenda umwirire. Kandi kiri umuntu umwe gusa gushyira mu bikorwa ibiteganywa n'itegeko. Wabanje ukamenya imbaraga yitwaje se adashyira mu bikorwa ibiteganywa n'amategeko. Urongiye kubasomera ibaruwa. Nk'uko Nsanzimana Alex na Sibomana ntunza ntibuka bandikiye Madame Engineer Muhumuza Gisele ukivuga iryo zina ubwo nabyumva umuyobozi mukuru w'agateganyo ase ko abantu ase kambabaze umuntu aza ataragateganyo akakuzonga yamara no yaba ari n'uwagateganyo nakakujegeza ariko bambaraga ntiyatwara ari uwagateganyo akazongarura. Madamu, nshingiye ku itegeko nomero 62 ya 2018 ryo kuwa 25 z'ukwa 2018 rigenga amasoko ya leta. Cyane cyane mu ngingo yaryo ya 99 ndabona barabisibyemo. Dushingiye kandi ku ibaruwa yanyu yo kuwa 2 September yanditse Inyarwanda ariko ageze ku kwezi bagira uko kwitwa 2022 yatumizaga inama ku bibazo by'abakozi bagaragaza ko batishyuwe na rwiyemezamirimo ekomuji yagiranye amasezerano n'ikigo mubereye umuyobozi. Reka rero mbabwira aka kantu gahari. Ibyo bibazo biri hano rega. Uretse gato ibibazo utarabivuga. Ndimo ndavuga ku ibaruwa urasoma umugereka. Urabona hari ukuntu tubanze twumve impamvu bishyuza wasake barakoranye n'uyu. Barishyuza wasake se? Nyine gushyira mu bikorwa. Eko muji niyo ari ekomuji. Abari kampani ntoya urumva wasake ikaba itarahaye abantu akazi ikagaha igatanga isoko kuri uyu muntu. Ariko nk'uko amabwiriza ya leta bivuga kansome tubandikiye ibaruwa tugira ngo tubasabe ko mwashyira mu bikorwa ibikubiye mu itegeko twavuze haruguru mu ngingo yaryo 99 igika cya gatatu aho kigira kiti uvuga ngo ikigika icyo kivuga kivuga ko ngo ngiye gusoma nsemura bagishyize mu cyongereza bagira ngo iri tegeko ntibiba mu kinyarwanda
kaga karina hanako naho nyewe uhera badukubitira mu gafuka iri tegeko rivuga ko uwatanze isoko kuri company ikigo cya leta cyatanze isoko kuri company mbere yuko cyishyura iyi company amafaranga kimubereyemo kibanza kumenya niba ntabo yakoresheje abaturage akaba atarabishyura kubera ko iki cyemezo cyafashwe nyuma yaho barwemeza mirimo bishyurwa na leta bo bakambura iki abaturage abaturage bakoresheje dushingiye kubyo tumaze kuvuga haruguru tuboneyeho kubasaba ko amafaranga y'abakozi yakohererezwa ku makonte y'uturere abakozi batangiyemo ibibazo kugira ngo boroherezwe kuyagezwaho tubishimiye uburyo tubashimiye uburyo mubyakiriye haregise aba rero nabari bahagarariye none umvo ngo abo byamenyeshejwe bamwe hari kumenya ko kuyajyaga n'umakamwe ngo buzuwatuma arantu umwana wa ntingi karamenya ngo kugenda umbwirire yuko akumpera iki n'iki atari kumbwira ngo muzuwatuma ndagutuma kibondo ntindagiye nagerayo mama nawe akampa ikintu akambwira ati genda umbwire nyogokuru uti rero mwiza wanjye nti muzuwatuma ndagutuma kibondo munshyirire Uma ngo hari ukuntu umuntu yabaga atazi kugerayo cyangwa ugerayo Imana turagushima ko twavutse ku ngoma ya Yesu yacu tanki batwihabye niba urababaga bazi ko tutabishoboye ariko bakatugerageza ngo tuzabishobore bimenyeshejwe minisitiri w'ibikorwa remezo uyuse muramwibuka uyu muntu yabeshye Perezida Kagame ku manywa isaa 8 mu none muri kumwisunga urabyibuka uri umuntu udatinya Perezida ndamutinya None ntabwo ari ikibazo cy'uko adatinya Perezida. Ashobora kuba yaramubwiraga ibintu azi ko ari bukore ariko ageze hanze asanga ibyo yavugaga si byo. Ahubwo ntabwo yabeshye Perezida. Hano uko nkakosore. Yabeshye rubanda. Kandi rubanda nitwe dutora Perezida. Ako yatubeshyeye umukuru w'igihugu. Uyu yabeshye twe. Kuko umukuru w'igihugu yabajije ikibazo amaze tumeze bitatu meza abiri. Yabeshye twe. Yabeshye twe. Buryo ubeshye abaturage umenye kubeshya Perezida nitwe tumutora wa. Ayaya. Ndakomeje amenyesha minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ko yari yagiye kera uyu si cyagihe yari akiri mu buvugizi uyu yakoraga ubuvugizi bw'urubanza yari ibereye mu ntuze mu birori noneho uwaje se we yaje atumva ariko muracyamwibuka uwaje abazi izina rye ni bande uramwibuka uko Yohana Claude kugira amagambo Jean Claude nyine oya vuga izina ry'ikinyarwanda usabye Imana ese ubu ni Imana niwe twasabye Imana uyu niwe twasabye Imana oya tuvuze gutya bari giye katwikomereza Imana twizere ko uyu twasabye Imana ariwe yaduhaye kuko Imana ntigitanga nabi yabahaye Samuel nyakubahwa muvandimwe nyakubahwa minisitiri muyobozi twese duhanze amaso aba bantu baratakamba rubanda ruhanze amaso umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe gutunganya amasoko ya leta RPPA usubira kumarira uyu ngo ahubwo se murinda mu mubaza ngo yishyuze iyi company baha amafaranga muzi uko yabonye isoko kundi company wasanga yari buba hari yo yatanze mu njyawuro burya company uzegereye saguha amakuru ni nta rwiyemeza mirimo wishimira kugibwaho n'igisebo azi neza ko bijya muri rekodi nta rwiyemeza mirimo urira yo gukoropa nta nayo kwari karimo noneho byaje no guhinduka ntibakirira nayo guhoma inzu bararira yakoramo intuza gaze metane urugomero nimo nabyumva yakoramo ntaruka ntaruka yavamo ayo barira hasoni hacika rubura nka yandi yacitse hano hirye ubwo bafataga umuntu wari uyoboye ikigo sinibuka uko byagenze baramufata baba baramukomeje urumva nahanga yinjire muri Petero Shop urumva numero niriye noneho nabo barakimenyesha iki kigo barimo bamenyesha n'ubu ntago turamenya Ninde watanze woda yo kubaka inzu ya ruru ndajya ngo mujye mwumva abantu dutakambira ukuntu ibintu biba bimeze icyo cyane ni PP cy'amasoko ya leta RPPA RPPA minisitiri w'ubutabera bo bazamubona wenda ejo bundi hari umuntu wamwe ngo yamwumvise kuri radio nubwo ntazi ngo yavugaga ngo iki hakubundi n'imboni ya kahe karere kera Johnston Businge mperuka byari igicumbi niba haza undi rakagu ajyaho undi yarari niba basimbuza
akora ibintu by'imbone tuzareba aba nibo bamenyesheje rero ikibazo ngo cyari giteye gitemwa muhumuza yatanze ikihe gisubizo ndanya mwumva ibisubizo bibino inka cyakindi cyo kwa muganga bagiye bakavuga bati butegereje tumenye ufite ubwandu cyangwa ntubufite cyane abakoreye aho mujye mukoresha no areba ruwa yanditse ya wasake itariki ebyiri z'ukwa cyenda 2022 hano hari indi narimbonye madamu tubandikiye iyi baruwa yanditse ku itariki 14 z'ukwa 12 bandikiye umuvunyi ariko banza iyo ngiyo ni yaryari ebyiri z'ukwa cyenda iyo ni yambere banza iyo impamvu ni wasake yanditse Inama ku bibazo by'abakozi bagaragaza ko batishyuwe na rwiyemezamirimo ECOMUG Bwana atuye kera njya nibuka hari gatuni nibukaga ku binyamakuru kera byasohokaga hariho umugabo mwitiranwa yitwa ECOMUG ya mwitiranwa w'izina yewe hariho ikimenyetso hari umuyobozi wamufasha atya mu kanwa haturukamo imashini bavuga bati uraziruka habuze umuntu udufa mwaritiranwaga habuze umuntu nakomwitiranwa habuze umuntu udufatira hariyo ngo yitwa mukomuji wate ECOMUGI umufatira hano akaruka aya mafaranga y'abantu yakoresheje ubuna wese kandi ko yishyuwe ubuna wese umva ariko abakwiye kubarangwa abakozi naba inyungu niyi umubyeto n'uyu kuko niba baremeye gukorera mu kitwa kugabana nayo nigira wawe bwana madamu cyangwa se muyobozi dushingiye ku masezerano yasinywe hagati ya wasake na rwiyemezamirimo ECOMUG ajyanye no gusana imiyoboro y'amazi mu turere twa Kamonyi Muhanga Ruhango Nyanza Musanze Nyabihu na Gakenke nshingiye ku bibazo twagiye twakira by'abakozi bagaragaza ko rwiyemezamirimo ECOMUG atabishyura amwe mu mafaranga yari ababereyemo tubandikiye iyi baruwa tubamenyesha ko wasake yateguye inama izabera ku karere izitabirwa n'abakozi bafite ibyo bibazo wasake rwiyemezamirimo n'itsinda rihagarariye akarere iyo gahunda iteye mu buryo bukurikira n'amatariki nyine muri buri karere n'isaha bazagenda bahagereraho tukaba tubasaba kwitabira iyi nama no kudutumirira hamwe mu bakozi baba baragejeje ibibazo bafitanye na kompanyi ku karere kugira ngo bizaganirwe hiba bihabwe umurongo tubashimiye ubufatanye bwiza mugira amahoro umuhumuza Gisele umuyobozi mukuru wa gateganyo iyo ni wasake bimenyeshejwe guverineri w'intara y'amajyepfo y'amajyaruguru y'uburengerazuba umunyamabanga uhoraho mu Minemfura umuyobozi w'inama njyanama y'akarere bose utwo turere umuyobozi w'akarere wungirije bose umuyobozi mukuru wa ECOMUG Limited ibaruwa irangiriye aho komeza baje kuyirema se menyararemwe dore hano hari urutonde rw'abantu barayiremye byari itariki urutonde rw'abantu babereyemo amafaranga n'akaya hari mu kwa cyenda abantu bagera kuri 29 impamvu gusaba kurenganurwa ubwo muhumuza abazirikishije iki ubucaca araho nyina rabaturiye abo ngabo baratahe abazirikishije amarebe niyaba mu mazi baziritse ku irebe niba naryo riguma rireremba mu mucaca wumye n'inkwarira wuca madamu tubandikiye ibaruwa tugira ngo tubasabe kurenganurwa mu karengane twakorewe na rwiyemezamirimo watwambuye amafaranga twakoreye abo niba bakoze incamake y'akarengane ngo bandikiye umuvunyi nirere madoreni cyangwa yarwa turi abaturage bakoze umushinga wo gusana imiyoboro y'amazi mu turere twatundi wavuze nawe yego hakiyongeraho umushinga wo kubaka umuyoboro w'amazi Nyabihu Rusarabuye mu karere ka Burera iyo mishinga yatewe inkunga na wasake igashyirwa mu bikorwa na rwiyemezamirimo ECOMUG ihagarariwe na Murenzi Jean Dodi hariya undi umutozo w'abakinnyi n'indi na Risisi Nyabyenda mu gusoza kw'iyo mishinga abaturage bayikozeho ntago twishyuwe amafaranga twakoreye wasake yagejejweho ikibazo wasake ibinyujije mu buyobozi bw'uturere itumiza inama
kugira ngo hagaragare urutonde rw'abaturage bambuwe urutonde rwarakozwe uturere dushyikiriza wasake nayo itubwira ko yarushyikirije rwiyemezamirimo ariko nta yagi ariko nta yagayigira icyo nta uragira icyo asubiza ngo na mabaruwa yose yandikiwe ntacyo yigeze isubisa nkuvuga ngo abandikirwa nta usubisa twisunze itegeko nomero 69 byaya ryategeko mu ngingo yaryo ya 10 twandikiye ubuyobozi bw'abasake tubusaba ko bwatwishyuriza kugeza ubu twandikiye ibaruwa nta gisubizo turahabwa ariko tubwirwa mu magambo ko hari amafaranga yafatiriwe impungenge dushingiye ko twandikiye wasake ntitubone igisubizo dufite impungenge ko rwiyemeza mirimo yahabwa amafaranga bityo kubona ubwishyu bikagorana birumvikana icyo dusaba ubu ntibabuzo batuma bakantuma kurenganurwa mu gusaba ubuyobozi bw'abasake bukatwishyuriza amafaranga twakoreye yavanywe kuri rwiyemeza kunyemeza bwishyu ya rwiyemeza mirimo iteganyijwe kwishyurwa nk'uko biteganywa n'itegeko twavuze haruguru kumugereka murahasanga ibaruwa y'abasake niyo ngiyo idutumiza mu nama ibaruwa twandikiye wasake tuyisaba ko yatwishyuriza ingingo y'itegeko bashyizeho abakozi bahagarariye abandi nabo barasinya bimenyeshejwe wasake na cya kigo gishinzwe ibintu byose amasoko n'amaduka ubukene bw'akarande sisezerano abaturage bazungana wagira ateye akamirwa n'amaboko none se barakamirwa n'iki umuntu yabyutse ajya guhinga acukura imiyoboro akorera amafaranga sibyo se none bigeze mu masaha yo kwishyurwa rwiyemeza mirimo yarishyuwe madamu muhumuzi uyobora wasake nawe yicaye mu biro bye umuvunya arandikiwe rubanda rurasiragira none se ubwo wagira amahirwe yakamirwa n'amaboko cyangwa ugira ibyago ahubwo akamira inda z'abandi tuvugisha ukuri ikigaragaza kandi simba beshya buri wese hano yitaye ku bye ubwo n'abakozi nyine kwandika basiragira gutya bari kwita ku byabo uzi ikindi kintu gikomeye se ntabwo icyo kigo bakikirebaho nta muntu bacyakiriye aje bavuga ngo uyu ninde ngo ni babandi ariko kuko hari amafaranga rwiyemeza mirimo yabonye akaba atarishyuye abaturage ni ibintu bifatwa nk'ibisanzwe kwambura abantu nyine ni ibintu bisanzwe uzima ngubwa ko bisanzwe kuki batabishyira mu bya mu makosa yakabaye nk'ibyaha bituma rwiyemeza mirimo reka mbanze nkubwira ahubwo rwiyemeza mirimo iyo yambuye abakoreye Nyabihu gakenke burera bya bice twavuze aho ngo bakamushyira kuri blacklist cyangwa kuri siya batazongera guhabwa isoko asigara akora kirehe Kayonza Gatsibo ukagira ngo Repubulika nize ukagira ngo amafaranga yagiye ku karere igatsibo ntabwo yavuye muri minikofine ntabwo ari nayo yohereza bamutumye si ikigaragaza proje aherutse gushyira mu bikorwa hanyuma se umuha amafaranga niba ari gukora icyo gipapuro kandi amubwira ati ni ukubita hasi ntabwo urazana tugabane niwanga bimeneke urugero ngo bigende bite bisakuzi kumwicaza neza mushakishe ku masoko abadukurikiye mutubwire rwiyemeza mirimo niba nta yandi masoko arimo gukora irya mbere yararirangije akambura abaturage ahubwo se yarikora ryonyine se ahubwo mujya mu kubitwa se buri koko urusizi se ko ari sanzure mpuza karere kugeza nubwo leta ifata icyemezo cyo kumwishyurira kamwishyurira simba beshye muri umugabo n'urwo ukakarya n'utwa abandi bara byavuga se okugira ngo se ukaburi risoko urusizi mu kibaya cyabugarama wubwe yarivugiye ari minisitiri yakiri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu kuwo muntu witwa rwiyemeza mirimo se buri koko kubera ibibazo bihari n'ibindi nta yandi mahitamo reka tugire dute tumwishyurire baramwishyurira se wakora iki niba dufashe rero wasake niba uyu umuntu mwahaye isoko mutazi yaba nimwishyura abaturage noneho mwebwe muzasigare mu mushaka ubuse simperuka uturere baraduhaye ububasha bwo kuba natwe tugenda mu mishinga nk'iyo ngiyo ikora mu turere ariko urumva amafaranga niba wasake abaturage bari gukoreshwa barishyurwa nyine ari kuki ushaka kumenya uyu muturage yahawe isoko no kwa muhumuza niwe usinya
amuha kujya gukora mu turere dutandukanye dutandukanye kandi aya mafaranga n'uzo ubwo minokufini ya wasake wasake kayaha rwiyemeza mirimo urumva meya wa karere uri hagataho ni ikiraro bacaho bakandagira ariko batubatse kugira ngo rero aze kuza kuvuza induru ngo ntibishyuye abaturage be arahomba abitwaza make undi ntiyagahombye Nyaya akaba ari ijwi ry'abo baturage bari mu gukora imishinga. Ibyo sindi bikubwiye. Cyangwa iyo muzamuye amajwi y'abo baturage. Barabyara akabarira. Barabyara akabarira. Icyo mwira ntebe nyine yo kurera abatuye muri ako karere. Nyindu koshya ariko. Nyindu nyoshya. Niwe nshaka kumenya. Woshwa n'izo ngingo z'amategeko zubahirizwa n'abashaka. Leta ni umubyeyi. Icyo cyo twacyumvikanyeho kwitabyara. Yabyaye ndese. Hari umubyeyi se wambuye umwana we. Hanyuma bakamuhinjira bakabivuga. Bana bahinduye imvugo ngo urukwavu rugize bararugira n'ababyeyi beta bahindukira ntabwo byakunda leta ari umubyeyi bari byo nevuga ngo urukwavu rukuze ubu nyine nibishyure isigara yikurikiranira nkuko yakurikiranye Seburikoko ntabwo byakunda Seburikoko yari inde se isanzure none se urashaka kumbwira ngo akarwa akabisanzure uyi company ni nk'akarwa kandi ikintu gihari ubu ndabiza abantu muri iyi company baraza kuba kumbaza ikibazo kivuga ngo kuki utatubwiye ngo tukubwire version yacu ndabategereje munsi ariko kugeza ubu mutarayiduha mwambuye abaturage kandi abaturage mubamburamo hagarikiwe na wasake ushaka no gusanga we iyi company yarayahaka buri karere kakagenda kakavuga ngo ah ibi ntago byihuta nyine ariko muhumuza kuba yaratumije inama nuko afite ububasha kuri iyi company yego hanyuma abaturage baramwandikira ntiyanasubiza akababwira mu magambo ubundi ubuyobozi bufite kashe ni gute umuntu akwandikira wowe ukamusubiza mu magambo ubundi umuntu ubundi umuntu azakwiba mubona kare ubundi mukenerwa niba bavuga ngo amaboko barakukwepa kwepa oye barakubwira ngo amaboko azaguhuye abona muramukanye none kuki abantu bamwandikiye ntasubize mu ibaruwa yavuge mu magambo none se ngo bimaze kubayobera ngo bajya kwa ntuza bageze yose rubanda kumuvunyi niho mvuga ubyarangiye bite tariki 10 yezu kwezi kwa 12 eh haracyari kareda kurikije kurikije cyangwa se gisasengurwa mu gihe cyangwa karengane bafite toroshye bo yashizeho umuri wasanga aba bari gukubita gucyo oya oya ukwezi kumwe no mu rukiko keretse kirego kihutirwa nawe bakiri toroshye se nije yo muri mister iyo umuvunyi rero iho ricaginze abafite abantu benshi bafite abantu benshi bo kugira kumubaza ikintu gihari rero niki kuvuga ngo nibyo byose abantu bibaza ariko abaturage bakagumaho uyu muturage urimo gusiragira yiruka nka hejuru y'udufaranga yakoreye gusa turi imbere y'indirimbo ya ntuzi ivuga ngo kandi basanga muri bo hatabuze mu mwana we yatsinze akaburu kwajya ku ishuri akahita mwohereza kera umuntu gukorera leta byabaga ariyo mahirwe kandi n'umugira ngo abantu baravuga ati wabonye ikiraka cya leta baravuga ngo wenda leta ngo ntigira gutariko leta ngo ntiyambura Oya gutinda. Buhari abantu barimo kuburana na leta ngo imishahara bakoreye muri 50. 59 barabafukuza. Yeah. Abagaruka bavuga ati muduhi byacu. Ariko icyo ndimo mvuga. Aba bantu bazataka kugeza ryari? Wasake ariko yifite nibindi bibazo. Ubundi hari ibintu bifite ibibazo. Rwanda Revenue hari abakozi ngo yangaje kirukana abandi. Rwanda Revenue. Hari abantu bayisoreshereza by'ikiraka se ba Nishinzwe gukusanya imisoro se na gukeya ntukabone nyirahira ngo ugira ngo sinzi ibyikoro. Hari ukuntu ngo umuyobozi aza mu kigo. Gukusanya imisoro amahoro nayo turire. Sa muntu ugume kunyiruka mu mutwe. Hari ukuntu umuyobozi ngo yinjira mu kigo akavuga ati no. Uyu nguyu ntabwo yaba ari mu ntebe iri hafi yanjye ahiri. Mageragire. Ukamwikiza. Uwa kabiri birenye n'ibita. Hari ibyo bamukeka bazamurikwa by'agateganyo. Kumva ntagaruka. Oya. Hanyuma bikagenda bikabigashorerana bikagenda noneho bamwe mu bo twari dufite nk'abakozi b'abahanga babona bavuga batubwo rero irimo kurya umuhini yototera igifunga nanjye ndagiye itarangiraho urabona hari umuntu urimo aho azi ko ari igifunga akavuga ati rero kansiga barya imihini ngenciyeho kakura make atarajya igisebo ejo ntazabura umushinga izo ntambara ziba mu bigo niyo nicyo gisubizo cy'inyungu tugira dute kubona iki kibazo cy'akorokabona wenda nk'umuri agacuka kuba umuri bakabana haba harimo intambara z'abantu barwana
Rwanda Revenue ubu nugere uzasanga hari abantu yambuye amafaranga yabo yafatira ibintu byabo bigeze majerwa yavuga iti 18 abacuruzi muraya dusigira nimumara gusora mu dekara ibintu byose mugarutse tuzayabasubiza ugasanga umuntu wa muri miliyoni 50 bamufungiye warime byiri ndagenge wumva ikintu hari abantu bazapfa muri iyi si kuzuka nibibeho bose jo ndibabyemera rwose batikirana duhangayikije ukagira ngo ni nk'ikibazo kibituyeho wenda kikorerwa mu yindi republika ayo mafaranga barayabona bamara kuyabona bakuye ku bacuruzi bakayakoresha projet zabo noneho abaturage ntibasubizwa amafaranga yabo aho zizungukira bakibuka ko babacuruzi barimo gutera sakwe rega nituvuga bo ayo yo ni leta yafite ntumugire ngo afitwe n'umuntu ariko ibyo byose nabimenye ariko birahombye mfite indi nkuru ya indi yo kwa Tom Cruise hariya niho aririmbye ngo arasinzira kabura ibitotsi cyangwa ndasinzira ibitotsi nkabibona urabona umuntu usinzira ntabwo ni ibitotsi nawe n'urwanda nyine arashidagurika ariko ntabwo ari we yirimbye ngo yari ya The Ben ariko nawe afite ukuntu aririmba ibintu by'imisinzirire n'ibitotsi ndagira gute ngo ibitotsi nkabibura ibintu nk'ibyo uri mwiza yego yego ibintu nk'ibyo nibuka ukuntu yabimeze sibyo si mu kigo cy'amaraso sicyo kiyoborwa na wa muvandimwe wagize akagira noneho bakagira akavuga ngo babe bafunze ntuza kubera ko kera bahoze banagirana akavuga ati ubu ntabwo tugirana ariko ubwo twahoze ndaza kukwereka ko ari njye usigaye ngira n'uno munsi bari mu rukiko oya ubu urimo uravuga amaneko aya kwa maneko hari abo bavuyeyo bari mu RBC abo bavuyeyo abakozi bagera kuri bangahe i Rwamagana mu gice cy'amaraso babandi bashinzwe gutanga amaraso ngo bimwe amafaranga bahabwa yayandi bajya babongereraho ngo bishingiye ku manota y'uburyo bakoze akazi ngo hari umunsi yahaciye mabuja ngo asanga badahari kandi bagiye kuri Field hari misiyo umuntu yasinyishije misiyo uvuga ute ko ataje ku kazi ngo ariko bavuye kuri tele saa 10 kandi gutari saa 11 umuntu akorera mu bigo bibiri umunsi umwe ngo hari isaha bataje ku kazi ngo babaha zero Tom Cruise uri umusirimu ariko hari ntabwo umusirimutse bazero urwo rwo ntirugeretse kandi urabaza umuntu ntago mbizi mwabantu mwe burantuye ku nzira rega mwese muncaho mbarora none ngo Tom Cruise bakamubwira bati bakubite bwira diregiteri w'ikigo abahezero mu manota akabyumva ati none diregiteri akavuga ati giye ntabwo ntanga zero ku bakozi bakoze ni ati ngaho bakate kuri ariya kandi bajye munsi ya 70 kuko ibiri munsi ya 70 nibwo badahabwa ngo ayo mafaranga kaba gato umuntu yari yanakoze sinamukatari raporo natanze niyo Tom Cruise nawe akavuga ati ngo ayo mafaranga bamwe yahagaritse muri finance bakayahagarika none ngo kuko ukwezi kwashije kugashira ngo bagomba gusubira minikofine bagasobanura ibyo bintu kugira ngo azagaruke ubwo kandi mwagera wagenda ngo ugiye gutanga amaraso bakuvoma amazi uti abantu bakora nabi urabona ara nyimba kunona bakinira hejuru abandi ibyo ntabwo birebaho mwe mubiparitse ubwo ntari kubyumva ubwo ntari kubyumva hanyuma Jizera kubera ko hari amati yarimo gupfumuka yamazi twategereje aturuka ibugesera ni hehe Kanzenze nayo yananiwe kugera iyo yajyaga kubera ko mfite izindi stress abo baturiye ntarama bayabura bayaturiye ati na abo bavuga ngo barishyuza mwe mubaretse mwabantu mwe rero ibintu byo kubaho dukora ibintu kuko tudafite ikindi dukora ibintu bituma rubanda rutishima ese uravuga iwasake ukavuga kanzenze bya nzove nzoveho ubushobozi ifite nibwo ikora ibyo byo ntabwo ngo turekura amazi ngo metero kimwe ibihumbi 100 ku munsi urabibona ibi wajya mu bikorwa ugasanga barekura 12 cyangwa bingahe tuvuga ibindi bintu se tuvuga ibintu aho umuntu ajya mu rubanza kuburana bakamuhita kimwe 2027 urabona iyo myaka hano noneho ibibazo uri mu rukiko barimo bakubaza ukuntu byatangiye waba ukibyibuka uzi ko n'umwavoka w'izi yose yatayimenyetso biba byarameze mu ishyamba we ngo wabarabibitse aha ese ubundi Kayumba bazamusomera rya dogiteri tariki sinyibuka neza yego yaburitera ariko ndashaka ngo urebe ukuntu ibintu aba ari urusobesobe ibyo bibazo byose biza bikajya ku baturage hari n'igihe biteza usanga ikosa ry'umuyobozi umwe umuturage avuga ati bavuga bati wasake ifite abo yirukanye kera ngo bari basanzwe bakorana ruba rugeretse muzi za manza tujye ndashaka kuzagerageza nkashaka amakuru y'imanza zatsinzwe za leta izo leta yatsinzwe bayireze kugira ngo wumve iyo dosiye mu by'ukuri ushyize muri logique hari habaye
usibye ko umuyobozi yaje akatubyimbana perezida ariko yari yabambwiriye uburyo ari bato ni ntuze aho habayeho yuko umuyobozi afata icyemezo ahubutse ntagari uguhubuka ibyinshi usanga ngo yahubutse cyangwa yigize kayudi mu mutwe yawufunze ni mu bikore gutya nubunda ayazatangwa ntagari genze yatanga ni leta izatanga babyeyi rero bayobozi bavandimwe nyakwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu pahuru hariye nawe niko yitwa pahuru atwaye ubwo ni Jean Claude Jean Claude musabye nyakwa musabye imana turagusabye rubanda rwose ruratakamba aba bantu bakoresheje amaboko yabo mu kinyarwanda baravuga ngo wabo imfura yakamirwa n'amaboko none reka amaboko y'abaturage yo gukamira inda z'abandi bantu Madamu Muhumuza turagusaba rwose mu byo usanzwe ukora ibuka ko mu nshingano ufite harimo no kwishyuruza aba baturage aya matiyo n'ibindi mwashyize abaturage bacukuye usibye ko abanyarwanda ari imfura cyane ari abandi bantu batari imfura nk'uko dutozwe umuco bajya kubitaburura bakabije babitaburuka bisanga imusozi ntiwashora rutahe washoye cyane ariko uwo muturage aramutse akoze icyo kintu ntibikabe abikoze nicyaha kandi akwiye kugihanirwa n'intangarugero nta n'ubutwari yagera nk'uko turimo reka mwe kwishyuza mu buryo buyivuga ngo tura tugabe niwanga bimeneke izo ni imvugo z'abatindi ariko mwe muragira ngo uyu muturage yishimire ko haje ibikorwa remezo bimumariye iki mu turere haba hamanutse imishinga kugira ngo bazamure iterambere n'imibereho banategeka rwemeza mirimo gutanga akazi imbere na mbere kubatuyeho none arakabaha akabangura wakabarebereye mu nzego z'ibanze nduko z'ikigano cy'abakoreye muri rwa barwemeza mirimo bakamburwa ejo kuwa mbere tuzabasomera liste y'abatwandike batubwira bati natwe niko byagenze natwe niko byagenze cyane ingurane abadepite barayibajije perezida yarayibajije ni itegeko ryashyizwe abantu bose uzikubavugururwa uzikubaka umuhanda ugasaza bakawusana uwo wawimuye mutaramu ingurane ariko ukaguma mu ikote kandi ukajya uhagara hari abantu bakoma kugeza gusabira serivisi mu kigo nderabuzima wubatse barakwambuye barakwambuye SFH nayo ishuri umwana wa kalenda risoza mari rangiza itafari washyizeho batarakwishyura numva ako namwe muvugisha ukuri ubwo byo bintu abari mu bunyarwanda kandi ibaze ari nk'umushahara w'umuyobozi cyangwa iyo kampani utaramanuka induruzo azivuga umunsi bavuga ngo abayobozi bakuru batanze imishahara yabo mu gihe cya Covid ngo yunganira abantu ntabwo byabaye inkuru ibi inkuru ariko mwajya muhura akavuga se amafaranga abura tukurikiranye yarakoreshejwe ntabwo kuko yagumye muri minikofine yarakoreshejwe yaratarabageraho ariko bavuze ngo bayasubize nubu batarayishyura urabona abantu babaye bamukonogama ariko ibi byose birimo kuba badepite bacu ejo bundi mu nteko madamu speaker n'ejo hashize mbere yuko inteko rusange itangira yaravuze ngo kira kibazo waracyumvise njye mpora nyumva iyo habaye inteko rusange oya waracyumvise se naracyumvise ikihe se ko nari ntara nanakize no kuri Twitter yacu ariko ngo nkuko itegeko ngenga ryacu gutyo mbere yo gutangira imirimo turasaba niba hari umudepite ufite icyo abaturage bamutumye ko yafata umwanya akabanza akakitubwira numvisemo ibintu bibiri abaturage ntibizera aracaceka urate gato aravuga ati atingira ngo ntawe oya kuko yahari za ntunza zabo bagira imbere yakanze muri sikuri nabona mizina atubwo rero ubwo ntawe reka dutangire hari urabona mu binga bibiri icyambere nuko abaturage bazi ko niyo mwabatuma mutabatumikira bakanga kuruhira ubusa ubwo ibyo ari umwana mwitanduhira abandi icya kabiri hari uko babatuma ntimubatumikire ariko nasigaye nibaza umuntu wataje ibi bivugwa byose habura umuntu n'umwe wicara ngo yicara avuga ati hari ikibazo cy'abaturage ABCD batuya ese Green Party yo yagiye kandi kiri hanze aha yatogotaga nk'amazi ari kuziko none yahoze n'iso nayo yahoze nk'isosi y'intama ukabonane hari uwamurushaga ijwi ukabonane we nabwo mba nifite imbaraga ejo ndi yaragize kuri ingingo honda uvuga rumwe na leta ubwo byo nibyarangiye uya kuvuga rumwe na leta ntabwo ari ikibazo bose nibashaka ahubwo bajye imbere mu ngoma ingoma nivuga bose bahamiriza injyana imwe ariko babyiniye abaturage ngerega kurwana si cyo ngamije ariko nibavugira abaturage uzi kubona inteko iterana rusange hakabura umuntu watumwe n'abaturage kandi mwitwa intumwa za leta za rubanda nako za rubanda akaga karasa ese we bira mwarabibonye cyane njye wabibonye Nje mora mbibona. Oya hari gihe mbyumva nkavuga nti wende jo bari babatumye. Bekada. Ariko uzi ikintu gihari
baturage mwese dutegereze nubwo dutora amashyaka babandi baza bayahagarariye baje kutubwira mushaka ibibazo biri seriye tuzabaho oya no matora y'ubutaha nitegeko bashaka bazarivugurure abakandida bigenga nabo tubagerageze turebe niba bashobora kuba abigenga bo ntawo sa n'uko icyambe ntuzabona abantu 500 tubakoreye nyine babanze bakureho inzitizi kangurugero banze buguruye oya ese umuntu arayigenga agasabwa amajwi nk'ayishyaka ubwo urumva umuntu oya ntabwo ari ishyaka na 5 kwijana ariko wigenga katuve kuri urumva atari menshi kankubaze nk'umuntu urako mfite ikiganiro cyaje gifite aba followers 180 500 se ngo nkunde ntange kandidatuzi ngo nababona buri muntu wese yavuga ati sinkubeshye umunyuzeho yavuga ati umva urareba nari mfite akantu kihuta oya ntabwo ari akantu kihuta yavuga ati rero sikovya sinkubeshye ati iyo umuntu avuka cyangwa apfa ni ibintu ahita wenyine urabona kuryama mwaryamana sibyo kugenda mwagendana koga mwakogana ariko iyo bigeze amasaha yo kuvuka no gupfa nta bantu basangira ibyo bintu sikovya bashya nabo mbonye benshi nabona nk'icumi ariko ntabwo ikibazo ari niki nabo bavuga bati ni hazi ariko ikibazo nacyo si icyo nageramo nanjye mu nteko bajya baza batabatumwe na Rwanda ni mugira icyo muvuga ubona aba bose bantuma bavuga bati yo icyo mbona nuko icyo nabonyemo nuko bati yahigaga yahijanje nabonye uko bishoboka ko abaturage babuze abadepite ngo babatume wenda guhakana nomero zabo mbabwire nomero ninde z'umutazi nomero zabo zirahari amuhamagara yakamubonye mu miganda yakamubonye hehe none akavuga ati tugeze mu mwanya wo kuba mwatuma ariko mudutume cyangwa rero harimo itegeko nka rya ndi Fazili yasomeye madame Anonsi ivuga ko tanyuzwe ibyo wavuze abantu batabyumvise ubyemera uko biri wenda washobora gusanga kugira ngo uzane igitekerezo cy'umuturage bisaba ko yagusinyiye hakaba hariho imikono warakoze ubugororangingo ibintu byinshi wari baranguye muri komisiyo tuyaka tukamanuka nk'igisiga no hasi turayikubita message ikimanuka urayisoma ukumva niba ibyo ivuga bifite agaciro njoreje ku ngingo ya SFH Society for ibintu family heresy urumva Rwanda birimo ibintu by'ugukingiriza udusupaneti utuntu two kwikingira ibintu by'ubuzima mbese by'ubuzima cyo ndabashimira by'imigiranire kuko hari ibintu byangira ngirante bagirirana urumva ibyo ntacyo rwose gutanga udukingirizo baracyaraba urumva umuntu uzakubwira ngo yamanutse uko abonye ujye umenya ko ari ukunana naho udukingirizo two nibye ariko ngo abakozi bakoresha mu mavuriro bashinzwe ntibagira ubwishingizi bwo kwivuza wabonye muganga uza abandi hari ivuriro se rya leta riba ririmo umukozi wa SFH ahubwo leta ifite abaganga SFH ifite amavuriro ikontorora ngo aturiye imipaka ejo rega twita nayikojejeho mbere yuko nyikozaho uwitwa nde ntibuka izina urabona amasaha ageze ndamwibagiwe abarampamagaye turi mu nteko namwantoroshya bagiye kumbwira iby'indege uko yaguye wa mukanya Fazili araza ati byarambabaje ko batayirashe ariko burirwa mu birere mwuka cumi ikabwira bari abaturage cyangwa ikabwira ubavu ku isoko ariko icyiza ni uko bayi Fazili ariko biguye umuse oya ariko depite muzima se bayita we nanjye utayobora akagari ntabwo nemera ko abaturage bakwiye gupfa wenda ashobora kuba atatekereje ko yabo wenda azi ko ari nko mu mazi cyangwa mu ishyamba yabo ahubwo ikintu yatekereje ngira ngo ziko iguye hasi ihita izina cyangwa wenda iyo iguye buri gihe igwa ahantu hatari abantu ni tubona nzabikubaza kuko ngo niko yavugaga ariko ni vice perezida w'inteko kandi uzi gusoma amategeko akanakubwira uburyo iyo ukomeje kubaza ibibazo byinshi ako ugategezaho icya kabiri abo bantu ngo ntibagire ubwishingizi bwo kwivuza mbaza uti kuri twita banshubije ngo iki kandi bakora mu buzima SFH ko yanshubije ngo bagombaga kuva mu kwezi kwa cyenda ubu turi mu kwa mbere tubara amezi kwa cyenda ukwa cumi cumi na kumwe kwa mbere atanu kandi leta idusaba ko nta muntu ukwiye kuremera mu rugo buri wese agomba kuba afite mituweli none abakozi b'abaganga ubwabo ntibagira mituweli ngo barabwira kutunini nyine ngo kubera ko ngo amasiranse yigenga za zindi zose nta nimwe namamaza hano ko ntayanyishyuye za zindi zose zigenga ngo aho bakorera mu byaro ntabwo ziba zikorayo noneho barangiza ngorama kandi yo yarabahakaniye yanze kubaha asiranse ngo hari ibyo batujuje ngo ariko ngo hari ibyo barimo baganira amezi icyenda ngo arangiye ngo baravuga ngo muwe mwivuriza kuki oya muwe mwivuriza mu mavuriro mukoramo nta kiguzi bisaba ariya mavuriro mwe yose muzi ya centre de sante na poste de sante n'umuturage iyo agejemo usanga hari indwara zarembanye abantu kubera kwivuriza muri ariya mavuriro
none se bahora barwaye umutwe na grippe ko naho wagera ugasanga ibinini by'umutwe byashize ziri no ku rwego rwo ha amavari oya SFH nabiyemeraga ku bintu by'udukingirizo kuko mwari mwarafashe ibyemezo mukavuga mu tumuntu uzagira undi bagirana batagize abantu batafite mwa nka kidi ntagira ngo narabyibagiwe kuba yaratanga gutunini twuriya muntu wamaze kugira nuko yakoreragaho iyi kandi bajene gukoreraho si byiza mwabyara abana mutateguye ariko urumva kidi we yari umusirimu yarafite mutunini ariko indwara zandura imibonano mpuzabitsina ntiyazirinze wenda igihe wenda akose muri guma mu rugo yaraciye ku bihe bitaro ngo yapime se ngo bapimira no mu rugo ariko urumva gupima ntabwo babizanye mu rubanza bavuga gutunini gusa ntabwo bira bintu byari byo nawe kidi kandi buri abazi ngo twarabyibagiye turabizi ko akoreraho we ariko twarabimenye ko akoreraho kandi ukoraho kandi akamutunini we yindinda zitateguwe ariko akoreraho SFH kandi yarabihagaritse ibyo bintu by'utuntu gukoresha kugira ngo twirinde inda na virusi ubuzima ni imcyambere ubwo ndizera ko abayobozi batandukanye mu byukuri twe tuba turaha tuvuga ibintu tudafite iyo twakoraho ariko mujye mumenya ko rubanda tubizi samu reka dusoze ikiganiro twifuriza abantu gukomeza kugira weekend nziza ku mugoroba mu weekend nziza bafatanye ikorwa bacu batandukanye uwa mbere harimo bibanza ushobora kujya kugura ikibanza cyiza ni Rusororo hafi ya Riviera High School ni ishuri ku buryo umwana wiga muri ishuri ubundi baba baramubyayi wabo bateganya ko aziga nta muntu ugiye bitunguranye pe kubera agafaranga bishyura ibibanza biri munsi aho biragura amafaranga make ku buryo umuntu w'umusirimu wese yakwifuza gutura hariyo harimo Global Shippers iri Rwanda abo bantu badufasha gutuma ibintu byawe hanze bikaza byizewe kandi byazo bifite defaut bakabasorera bakakuzanira ibindi cyangwa bakagusubiza amafaranga n'abasirimu mu petrol shop wa abo ngabo mwese nkuko Yesu amaze kugera igana ikara bavuga ati babakubita karawundi ubu ibirahure ntimo kajye munywesha ibikombe byerisha cyo cyumvikanye arimo wise wa Rwanda abo bavandimwe rero abana bize bagatsinda neza kwa amasiyanse kuri siyanse barishyura ijana ku ijana iyo babonye murajya kwa makuza uzamuke muri esanseri ku etaje ya gatatu ku muryango wa 15 winjiremo bakwakire ufite manandera abantu barimo abantu baratandukanye bahari dufite n'ukora design abantu muri mu nzu idasa neza kubaka inzu ariko umuntu akaza akayiguterekera neza akayiguterekera akayiranga hariya ku buryo n'uyikodesha avuga ati tugiye mu nzu irebeka dore ngaba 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 rero Home Finishing Company Limited nabo ngaba rero nabandi batandukanye nabo tutibutse muri benshi amwe arondereza gaze yari yupu number 1 nibyo turabashimira mugire weekend nziza bavandimwe mu ndindi nyota Yesu ibintu byose yarabyihanganije kubera ko yagombaga gucungura twese abangana bari isaha saa 9 zibura ati icyaka inyota muri iyi weekend mu ndindi nyota kandi ndashimira mwese mwiyangaje kuza ku ndindi nyota n'ukuri pe turabashimiye mugira ibihe byiza kandi mukomeze kutugana abamamaza turacyakinguye imiryango ku itariki 30 abantu bafatirane we harabura iminsi mikeye kugira ngo promosiyo irangire rero turizera ko mwese abari basigaye mugiye kuza muri iki gihe cya promosiyo ikindi nuko turi mu cyumweru cyahariwe intwari ni byiza ko ibikorwa by'ubutwari tubiharanira uwaba umugabo yakamirwa n'amaboko ariko kuko icyo gihe bavugaga umugabo kamvuga ngo uwaba umuntu yakamirwa n'amaboko ndabashimiye kwiba tubigabanye dukore ugire ibihe byiza ndi Scovia Mutesi na mugenzi wanjye Samuel Mutungire murakoze